ngo muzabamenyera ku mbuto bera. Ngiye nkunda kuvuga ngo muri iki gihe wabashakaho urubuto nk'uru. Meze mute, mumeze neza, njye meze neza cyane, meze neza, ndashima Imana, nizere ko nawe mumeze neza, nizere ko nawe mumeze neza, kandi abatameze neza ni ukuri Imana iborohereze, n'abameze neza babishimire Imana kubera ko byose ni Imana ibikora, Imana itabikoze ntawe w'umuryango wawe waza ngo abigukorere, si byo se? Uwo muryango ngo aze abigukorere ntabwo bishoboka. Imana itavuze ngo kure uriya muntu ukina ntago byashoboka. So rero ku batameze neza Imana iborohereze, no ku bameze neza mushime Imana, kubera ko uyu munsi bishobora kuba ari byiza, ejo bikaba atari byiza. Uyu munsi tujye kuganira ku bakozi b'Imana bo kuri social media. Hariho abantu benshi babatekereza ukuntu, butandukanye, ugasanga bari kuvuga ngo Imana batukisha izina ry'Imana, cyangwa se batukisha imiryango yabo, cyangwa se bikoze isoni nyine ibintu nk'ibyo. Kujya kuri social media uri umukozi w'Imana ku bwanjye ntacyo bitwaye, ariko ugacunga ibintu uvuga, nimba koko ari ukuri. Kubera ko iyo ubwiye kuri kamera ntabwo ari abantu b'iwawe cyangwa b'iwanyu baba bakureba bonyine, oya, ahubwo isi yose igera kuri. So rero kuba wajya kuri kamera ntacyo bitwaye pe, ahubwo byakabaye byiza ugiye kuri kamera ukamamaza ubutumwa bw'Imana cyangwa ugiye guhamagara. Ariko bamwe muri abo ntabwo ari bose, munyumve neza, bamwe mu bakozi b'Imana bo kuri social media baza kuri kamera basebya abandi, batukana nyine, bavuga bakubwira ngo urano umupasiteri, ukavuga what nyine, ntubishikire mu mutwe kubera nyine amagambo avuga, kubera icyo akora. Bibiliya iravuga ngo muzabamenyera ku mbuto bera. Ngiye nkunda kuvuga ngo muri iki gihe wabashakaho urubuto nk'uru, kubera nyine uburyo batwiyeretse, uburyo biyerekanye. Kuba wajya hariya ugasoma Bibiliya ukanyine ukabwiriza abantu ni byiza cyane, ariko ugomba kubwiye hariya kuvuga ububi bw'umupasiteri mugenzi wawe, kuvuga ububi bw'umukristo wawe, kuvuga ububi ububi nyine bw'umuntu mukorana uwo murimo w'Imana. Biteye agahinda, ntabwo nababesha. Naho abantu bavuga ngo batukisha Imana, ntabwo batukisha Imana, ahubwo baritukisha kubera ko Imana ntabwo igaragarira mu muntu. Imana irihariye, Imana ni Imana. Nimba njye nise umukozi w'Imana nkaza rero nkavuga ibiterekeranye n'Imana, ntaho bihurira n'Imana, ahubwo ni njyewe uri kwiyerekana mu ishusho itari iy'ubumana. Ariko Imana yo nyine ni Imana, ni Imana uwo mwana bwayo. Imana ntiseba, Imana nyine ni Imana. Nyuma kuvuga ngo batukisha izina ry'Imana, ntabwo baritukisha, ahubwo bo ubwabo baritukisha. Kera abakozi b'Imana umwe bamaze kera amajya bagira ngo ni mukuru cyane, ariko ntabwo ndi mukuru pe, ntabwo ndi mukuru, nta nubwo ndagahinja nyine. Ndaho ngaho gutyo. Iyo muze ngo kera wagira ngo nyine ndi uwa kera, ariko nyine nyine mbere y'iki gihe amakamera ataba menshi, umukozi w'Imana yagiraga ibyago, mugenzi we akamusura, yarwara mugenzi we akamusura, ariko ubu ngubu
umugenzi ararwara ngo ni prank, ngo ari kubeshya, ngo ari gushaka amafaranga. Noneho yagira ibibazo akubwira nyine amufashe nk'umukozi w'Imana mugenzi we, ahubwo akamutarana. Ntabwo meze ko ari bose babikora, harimo aba nyine abagira ubumuntu, ariko nyine hakabaho n'abandi akubwira bafatane mu mugongo, ahubwo nyine bagasebyanye, baka umwe agasebya mugenzi we akavuga ngo ye ngo wari uzi runaka ngo ajyaha ngo yakoze ibi ngo yagize uku, naho yaba yarabikoze uyu ntabwo ufite reason yo kuza kuri kamera ngo uvuge ngo pasita wa mugenzi wanjye namufashe ari gukora ibi. Kubera ko n'ijambo ry'Imana riravuga ngo mugenzi wawe nakora icyaha umusange, umuhane, umubwirize, nakunanira umutezo, ariko usigaye umubwira amin, nta nubwo umubwira usigaye ubona umuntu akoze ikintu ahubwo ukamuteza isi, ukamwambika ubusa imbere y'abo ayoboye, ukamwambika ubusa imbere y'abakozi nyine y'abo bakozi mukorana. Rero ntabwo byari bikwiye, naho abantu bavuga ngo batukisha izina ry'Imana, ntabwo izina ry'Imana rishobora gutukwa kubera umuntu nyine wiyandaritse wiyandagaje ngo agende yiyitirire izina ry'Imana. Kubera ko muri iki gihe abantu bose babaye abakozi b'Imana, umuntu arabyuka mu gitondo ngo nabaye pasiteri, ngo nabaye bishop, niyo mpamvu ibintu nyine byabaye gatogo, byatogose bikogaje gatogo, byarahiye pe, harahiye wa mugani. Rero njyewe uko mbyumva, ntabwo umukozi w'Imana uwigize umukozi w'Imana yakwiriye gutukisha izina ry'Imana, ahubwo we ubwe akwiye kwitukisha nyine, bakamufata nkandese, bakamufata nk'icyo mbonye cyangwa nk'icyo ntazi. Kubera ko ntabwo uri bubyuke mu gitondo ngo uvuge ngo yerere ndi pasiteri mukanya ngo yerere ngo bakoze ibi. Uri pasiteri nyabaki, pasiteri muzima kwaba ukora nyine iby'Imana ishaka, kandi pasiteri muzima si ujya gusuzuma umutukana cyangwa uvuga amagambo nyandagazi. Kubera ko baba kirisito bari kukureba, ntacyo uraba uri kubigisha, ahubwo uraba uri kubabwira ngo biriya nkora it's okay, it's fine, nawe ugenda ubikore. So rero ntabwo izina ry'Imana ryatukishwa n'umuntu wigize umukozi w'Imana atari we, ahubwo izina ry'Imana rizahora nyine ari izina ry'Imana, nta muntu waritukisha cyangwa nk'umuntu ngo areke iby'Imana ngo ave ngo mu rusengero ngo kubera pasiteri wanjye ngo ameze gutya. Urwo rusengero rurimo ni idini, ariko ntabwo ari itorero. Itorero ni wowe, itorero ni umuntu, itorero riri muri twebwe. Itorero nyine ni itorero, ariko ririyo urimo ni idini. Idini rero rihuriramo abantu benshi, rihuriramo abarozi, rihuriramo abasambanyi, rihuriramo nyine abantu benshi benshi benshi, kubera ko ari idini. Ariko itorero riri mu muntu indani. So rero nibyo kubabwira, ntukabone umuntu yigize yitwikiye umwambaro wo kwera kandi atera, murumva? Rero icyiza ni uko nimba uri pasiteri garagaza nyine ubupasiteri bwawe, nimba uri no mu bandi garagaza ubandi bwawe, it's okay, garagaza ubandi bwawe tubone tubumenye bitwaye kisi, urumva? Naho ubundi ntuba uri umubandi ngo wibwire nite n'umukozi w'Imana. Aho rero mwakoze kubana nanjye, mwakoze kuza hano tuba turi gusangira ibitekerezo, yaba ari ibitekerezo byanjye bidakoraho ibyawe. Rero niyo mpamvu nkeneye nababwiye ngo nimba ubonye ikintu ntakoze neza wize n'umutima mubi uri gutukana, ahubwo avuga ngo kiriya wagikoze nabi, ubutaha uzagikore neza. Aho kabisa ndabyubahiriza. Ari kurumva kuza ngo dore uko kimeze, ngo kiri kuvuga iki, cyakari kuvuga iki. So tuba abantu nyabantu, tugira ubumuntu,
njyewe mbona ari byo sawa, mbona ari byo sawa kugira ngo umuntu agererwe ari kuryana n'undi bari gutukanira kuri ahantu hariho hose. Ahubwo nimba umuntu umubonye ikintu kitari cyiza mukosoza ubugwaneza, ariko uyu muhutaza kuba uyu muhutaza so mwakoze kubana nanjye mwakoze cyane cyane mwakoze subscribe, muri abantu b'abagabo n'abandi batarayikora muze muyikore tujye tubana, ntacyo bitwaye kuba wayikora, ntacyo bakwishyuza, ntacyo wishyura. So rero ni ukuri kuyikora ni byiza cyane. So mwakoze kubana nanjye naho ubutaha. Thank you.